Reka mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwese mukurikira gahunda zacu umunsi ku wundi turi ku Karubanda tugenda tubona ko bushetse nuko bukeye dusengura ku makuru atandukanye avugirwa imyidagaduro hano iwacu imbere mu gihugu cy'u Rwanda. Muraba gaciro akomeye cyane mwabwe mudukurikira umunsi ku wundi mukandika n'ukuntu undi mutugaragariza ko bushetse nuko bukeye cyangwa se urukundo mudukunda umunsi ku wundi. Muraba gaciro mu buzima bwacu mudahari nango twaturi ahangaha muri aka kanya. Ndasuhuza abakunzi b'imyidagaduro nyarwanda nkongera nkanasuhuza abakunzi ba Clarisse Karasira ndetse na ifasha bayo de Juin Sylvain tayari bamaze kwijya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho binateganya yuko bagiye gukomeza ubuzima bwabo muri rusange. Ndikinda kwakiriye Nakoze meze neza cyane ndashima Imana byata ibintu ni amahoro na amahoro masase na amahoro menshi Medete so ndashima Imana rurema isumba byose ndetse na Clarisse Karasira mu bantu bishimye muri aka kanya nyuma yaho long distance ivuyemo fashilte mikirere kisangira urukundo rwe ubu ngubu rwose ibintu bimeze neza. Ashiranga ko ngoze ikibazo man long distance relationship ivuga iki? No buribwe n'ubabare bwa mbere bubaho mu buzima bisobanure no kuvuga bare gute gukundana n'umuntu mutari kumwe ni ikibazo giteye ubwoba cyane niko nabyita kuko hari ibintu byinshi biba biri mu mutima wawe. Cyambere umukunzi ameze ate, cya kabiri umukunzi arihe, umukunzi abaye ate. Hari n'abagira impungenge bavuga ati umukunzi ubu nta wundi muntu wamufasha ashobora kuba yamugira n'umukunzi byatuma ese abantu ntago bavugana meze kuvugana si ibitegurwa mane nese ko ngiye hari abantu nzi urumva long distance ahanini long distance relationship tuba tuvuga sibyo nishingira kubijyanye no kwambuka imipaka sibyo ariko none hari long distance relationship biri mu gihugu indani. Yego umuntu yikundana yibera umuntu umwe w'i Kigali undi abinyamasheke ubundi ujya mu Nyamasheke abakobwa b'i Kigali barashize ariko hari igihe wowe washimye ari uri Nyamasheke kuki wumva umuntu w'inyamasheke we atari we wakikundira cyangwa se okay none reka ngo urugero murahuye sibyo muhuriye i Kigali sibyo habaye ibintu by'akazi agiye Nyamasheke ariko ntago mubana no gukundana. Yego urumva relationship na long distance isizamo sibyo sometimes wenda umwe hari n'ukuntu ubushobozi utari fresh tu ariko sibwo mvuge kari agiye kwiga apana gukora sibyo agiye kwiga urumva ubushobozi n'ubundi ni danger sibyo kubonana cyane n'ibindi bibazo urumva iyo long distance relationship kandi abantu benshi barayanga. Yego rero sanje burya ibintu byose biba kandi abantu batabitekereza long distance relationship ntago iba kuko ari abantu bambutse imipaka gusa hari n'abantu bari mu gihugu kandi bari muri long distance relationship byatari cyane. Yego so uyu munsi uwitwa Clarisse Karasira nkuko mbibona ku kinyamakuru cyitwa inyarwanda.com ikanaga no ku mbuga nkoranyambaga ze tayari amaze kwigira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi nkuru y'inyarwanda iragira iti umuhanzikazi Clarisse Karasira n'umugabo wifasha bayo Sylvain de Juin bamaze kujya gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yuko barushinze kwa gatanu tariki ya 5 Ugushyingo 2021 nibwo Clarisse Karasira n'umugabo we de Juin bagurutse ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali Kanombe berekeza muri Amerika. Mu kiganiro na inyarwanda Clarisse Karasira yavuze ko urugendo rwe ava mu Rwanda ajya gutura muri Amerika n'umukunzi we rwari rwiganjemo amarangamutima ku mpande zombi. Yego ngo basomaniraga mu ndege ubwo bisomaniraga mu ndege kutatara amarangamutima se yo gusezera umuryango yaravuyemo n'inshuti za n'abavandimwe batuye mu gihugu abasize akona ko karashoboka. Sawa avuga ko kwiyumvisha ko agiye kure y'umuryango we inshuti abaturanyi abantu bakuriyemo abantu yakuriyemo n'abandi byamugoye cyane. Mu magambo yati ku rundi ruhande ni ibintu nari nzi neza ko bizabaho bitewe nuko umugabo ahari ati nkuko umugabo ariho yarari abarizwa anafite inshingano bityo nari nishimye ku rundi ruhande
ko ndi kumwe n'uwo nkunda kandi ko turi guharanira inzozi nziza z'umuryango wacu. yego nako nari mvuze karimo. ikomeza igira iti uyu muhanzikazi yakunzwe mu ndirimbo biraho. Clarisse Karasira yavuze ko ageze muri Amerika yiyumvise neza, abona byinshi byiza bitandukanye, ahura n'abantu benshi bamweretse urukundo, harimo inshuti z'umugabo we ziramwishimira. Yavuze ko yasanze hakonje cyane ku buryo mu bisi ya mbere atorohewe n'imbeho, ariko ko ari ukugenda amenyera. Clarisse Karasira uherutse gusohora amashusho y'indirimbo yise Nirukongere, yavuze ko nyuma yo kugera muri Amerika icyifuzo cye ari uko yakwagura imbibi inganzo ye. Komeza agira ati nicyo cyifuzo kandi ngomba guharanira. Umuziki ni akazi keza nkunda ndetse n'umugabo wanjye ashyigikiramo, bityo numva nzashyiramo imbaraga zose zishoboka ngo nagure imbibi z'inganzo. Nta gushidikanya Imana izamumugisha mbigereho. Uyu muhanzikazi avuga ko avuye mu Rwanda hari imishinga y'indirimbo ahakoreye, kandi ko mu gihe cya vuba atangira gukorera indirimbo muri Amerika. Ngo asanga azita akorana na The Ben na Meddy. The Ben ari muri Tanzania. Abahe? Ntago ari yo nyine. Kuki sumva ko indirimbo n'izo ndirimbo zasohoka muri uko kwezi? Mu bindi bikorwa nyine nawe ntago avuze ko agiye kureka umuziki. Wigeze wumva ku magambo yavuga ko agiye kureka umuziki? Komeza. Avuze ko agiye gukorera umuziki muri Amerika. No kwagura imbibi n'imipaka n'umuziki n'ibyo. Yego. Nsubiye inyuma gatoya ku nkuru isa nk'igaragaza background ya Ifashabayo de Jean Sylvain. Mu nkuru nasomye ko nabonye afite background. Ubundi ntago byigeze bidutungura ibi ngibi zuko Karasira yerekeza Amerika, ahubwo kigaragara nuko yatinze. Sadi inkuru wasomye iri he? Mu yanjye ntago inkuru nasomye. Uyangiye mu byo nasomye. Numvisha afite background ya Danje, ngo yize muri Ghana. Yego. Yiga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ari naho gatuye. Hari igitaramo ajya ategura cyo kwibuka Minani Rwema na hagenda kumwibagira nimba ari Karasira, ni wa mugore waririmbaga indirimbo nziza mani irebwa. Oya nuza Kamariza. Yego. Ngo naho yanahuriye na Clarisse Karasira, batangira ubucuti bwabo ko binavamo umubano. Yaramumanaging se burya? Buriya ari manager we. Ahubwo ngo nyine niho bahuriye, urumva noneho ngamufasha mu muziki we. Ubwo mu bucuti wenda ubwo babona Clarisse barakundanye akamwizera. Ngo ubundi dore ukuntu byagenze. Uyu mutipe yarashinzwe, yari muri management ya Karasira. Ya Karasira. Clarisse Karasira. Ariko aho bahuriye ni mu gice gitaramo yateguraga bwa mbere ngira ngo nuko yabyivugiye. Nyine yaragiye yonyine ubwo abona icyana. Ubwo management ni continuous yaho bahuriye. Cyane ko ibyo nubisho umusore yateguraga muri icyo gitaramo ni ibijyanye n'umuco. Kandi njyana Clarisse akora ni y'umuco na gakondo ibintu nk'ibyo. Ashobora kuba yaravuze ati uyu mukobwa ufite impano kamu managing, nyuma yo kumanaginga havamo na management ijyanye n'urugo. Yego. Birahoye. So ubu Clarisse Karasira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rwose murabona kasa neza muri ayo mafoto. Rwose yifurege imbeho rwose kamaje kuba ikibajo. Ahubwo yasubiye kuri tayi. Yagiye kuri tayi Clarisse. Yarananutse. Yagiye kuri tayi bajo bibiri. Fresh rwose. Mu minsi yashize uyu mugabo bakiri kumwe na rwose. Yaragiye kumukora ntago bibaho. Yamuyoboye urukundo rwinshi. Uragenda ruramuryohera ruramusaguka. Ibintu biraryoha kandi cyane kuri uyu Clarisse Karasira. Ari ibyibuhira koko. Ariko ni sawa. Ubundi rugo rwiza ngo urugo rwiza ngo n'urw'umugore yabyibuhiyemo. Yego. Nushaka ntabyibuhe bazagaruka kumutwara.
reka nsubire inyuma gato kuri uyu Ifashabayo Sylvain Dejoie. Ndifashisha bimwe mu byanditswe bigaragaza n'ubundi uyu mutipe kuva ku munsi wa mbere yinjira mu myidagaduro kugeza uyu munsi. Uyu mutipe yitwa Ifashabayo Dejoie Sylvain asanzwe ari umuyobozi wa kampani ya Clarisse Karasira Limited. Sure. Sawa se. Nawe manager wabo. Urukundo rwa Clarisse Karasira na Ifashabayo rwatangiye uyu mukobwa ubwo yakoraga cyangwa se yari muri rebo ya The Boss Papa. N'igisupusupu. Binavugwa yuko uyu ariyo mpamvu nyamukuru yamuvanye muri rebo ya Boss Papa akaza mu biganza bya Ifashabayo wamumanaginze mu buryo butandukanye, mu buryo bw'imikorere, akanamumanaginga mu buryo bw'urukundo. Ako se uriya igo se aba ari impamvu ahubwo ngira ngo Clarisse Karasira ashobora kuba yarahinduye uburyo bw'imikorere. Umuntu arakora agahindura kampani, sibyo? Clarisse buriya babona ko kampani yabonye irimo inyungu kurusha, yaramuteza imbere kurusha ariyo kujya gukorana n'uyu Ifashabayo. Uyu Ifashabayo nkuko bigaragara ni umutipe wize muri Ghana ndetse ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Urumva education level ye iri ku rwego rwo hejuru rwiza, education background iri ku rwego rwiza rushimishije. Ntago yize mu rwunge groupe scolaire do. So uyu mutipe mu kazi ke k'imyidagaduro nako akora n'undi umunsi ku wundi, harimo ko gutegura ibitaramo, harimo nk'ibyiswe umurage nyawo. Uyu murage nyawo ni ibitaramo byo kwibuka Kamariza ndetse na Minani Rwema yamenyekanye mu ndirimbo zigiye zitandukanye. Sur la terre. Apere l'ambiance. C'est l'amour. Ni CHK cyangwa Faisal. Moi. Murakibuka. Uyu mutipe Ifashabayo kuri iyo background yo ruguru ni umwana muto wo mu myaka ariko ni mukuru mu bitekerezo. Experience wone ni ituma. Afite imyaka 27 y'amavuko. Akaba ari umuhanga mu bintu byinshi birimo no kumenya kwinjiza amatwara mu bantu. Akaba byaratumye aho umwe mu bayobozi cyangwa se mu bayobora diaspora nyarwanda y'ibihugu yagiye abamo. Myaka mike cyane. Iyo ni leadership skills. Ubuhanga mu kuyobora. Ku nkuru ndimo ndabona hano kuri Tarifa iravuga ko ubwo bandikaga iyi nkuru yakoreraga banki ya Kigali. Icyo gihe amakuru yari ahari yemezaga ko umuhanzi Clarisse Karasira kandika kubivuga iyi ngiyi. Urakoze. Ndihorere. Hari ikindi bura kuri background ye. Kuri ni muntu ki? Urebye byinshi bigarutse. Hari se gato nce muri za hari akandi ka background hano kagira ibintu gasa nka kagaragaza kuri uyu mutipe Ifashabayo Dejoie Sylvain. Ubundi uyu mutipe yavukiye mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo. Akaba ari umutipe nawe ukunda Imana n'igihugu. Dore ko yanakunze umukobwa w'Imana n'igihugu. Akaba akunda abantu n'ikiremwa muntu muri rusange. Uyu Ifashabayo Sylvain Dejoie niba ndi kuyovuga neza Imana ishigwe no kuvuga naye mwihangane kuko mujye mubona niyo amavuye agiye gukina hanze ukuntu abakomantateri b'abazungu basoma bavuga izina rwatubyaye na za Imana ishimwe. Imana ishimwe. Nanjye twa nshimiye Imana ngo bashobora kubivuga. Ndi mwihangane. Uyu amashuri abanza yize muri École primaire de Ruyanza.
ayisumbuye ayiga mu by'Imana aho yavuye asoreza amasomo ye mu ishami ry'amateka icungamutungo n'ubumenyi bw'isi muri lycée de Kigali. Uyu mutipe mu bwana bwe yaranzwe no gukunda kwiga, kubana n'abantu cyane cyane abamuruta. Buriya niho bya bitekerezo bikaka yabivana. Ariko byo iyo ubanye n'abantu bakuruta urakura, baragukuza. Rimwe na rimwe bagukuza n'imburagihe, ubwonko barabucangamo. Hari bimwe na bimwe udaciyemo kandi bo barabiciyemo. Uyu mutipe yakundaga no kwirebera udufilime no gukina umupira n'abandi bana bagenzi be, nyine n'imyidagaduro y'abana birumvikana cyane. Gusa yakunze akunda gusenga ariko bitari cyane. Gusa yubahaga Imana. Nubwo kore de dimanche gatariyo, ariko Imana rwose uyu mutipe yubaga mu buryo bukwiriye. Yakuriye mu muryango wa Gikristo w'abana 7 n'umwana wa 5. Afite mama we gusa ko papa we yitabye Imana akiri muto. Mama we amubwira ko se yari umugabo ufite ubwenge bwinshi cyane kandi uzi kubana n'abantu cyane. Yego. Yari ibyaye muri make. Uyu mutipe ntabwo yigeze abana igihe kinini na mama we kuko yabaye kenshi mu mujyi wa Kigali muri buryo kakavuka Kamonyi. Yego. Mu ntara y'Amajyepfo. Uyu mutipe asobanura mama we nk'umubyeyi w'intwari wareze abana benshi nta bushobozi afite ariko agakotanira kubageza heza ngo babeho neza. Ariko n'ibyo umubyeyi we donc hari ukuntu kera enda gakantu gatangemo nk'urugero wasangaga abantu bakira babyiraga abana benshi. Yego. Kandi ubushobozi buri hasi. Nubwo ibintu byari biriho n'ibyo ubushobozi bwaga buhari ariko abantu benshi bakundaga kubyara abana benshi. Nyine benshi niyo bwabungana kose usanga rwose ari igihe bukonsomerwa rimwe. Yego. Yego. Ugasanga nk'umubyeyi nk'ababyeyi ngewe hari ahantu nzi batekaga ibiryo barafite abana 8 na papa na mama ubwo ni 10. Papa na mama ntibarye kugira ngo bitangire babana. Donc niwe mubyeyi nk'uyu nguyu kabihaha gute nambaraga oya ukuntu minagira gutya kuramo nk'ibirayi 2 gutyo cyangwa bakajijisha ariko kugira ngo nyebereke abana ko ibintu biri sawa. Yego. Ubwo nagira ngo nsobanure ku bubyeyi bw'umubyeyi nkuko uyu ifasha abana we yagaragaje ko umubyeyi we ari intwari ikomeye cyane. Mama we akaba umubyeyi udacika intege kandi witangira umuryango. Yego. Avuga ko mama we ari we cyitegererezo cye. Byanahaye uyu mutipe ifasha abayo kubaha ababyeyi b'abagore bose kuko yasanze muri bo bifitemo imbaraga zidasanzwe ashingiye ku byo nyina yabafashije kugeraho. urumva hari icyo ashingiraho avuga ko ababyeyi b'abamama badasanzwe kuko niwe bakuranye, niwe wamureze, nubwo wenda bivuga ko batabanye cyane ariko nyine ubwo urumva kwiga RDK yabaga ari i Kigali wenda muri vacances agataka ajya kubana mama we cyangwa se urumva n'umutipe n'umwana wa 5 n'umwe mu batoya. Actually nyine urumva kuba ushobora kujya kwiga muri RDK sibyo, ariko school fees ishakirwa mu rugo sibyo. Ubwo rero umubyeyi uburyo yitanga ashaka school fees yitanga kugira ngo ugire imibereho myiza ejo hazaza, nibyo nyine biguha base ukavuga ati ibintu yitangiye ntago ndi bubipfusha ubusa wongiye. Reka dukomeze turebe ukuntu yinjiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yaninjije ikizungereza cye cy'umutima we. Uyu mutipe avuga ko yize ari smart mu manota. Yakuranye inzozi zo kuzaba umuyobozi no gukora ikintu gifitiye akamaro umubare munini cyangwa se rubanda nyamwinshi. Yumvaga ubuzima bwe bwose bugomba kugira uruhare mu guhindura ubuzima bw'abandi bantu benshi. Uyu musore
yabonye buruse yo kwiga muri kaminuza ya SFB ntiyahiga. Uyu musore abona n'amahirwe yo kwiga muri Kepler, ahiga igihe gito ahita abona buruse yo kujya kwiga muri kaminuza ya HEC University yo mu gihugu cya Ghana ku nkunga y'ikigo cya Mastercard Foundation. Gukura nyuma y'ibihe bya jenoside yakorewe abatutsi muri Mata w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane byatumye ifasha abayo aganisha ubuzima bwe mu murongo wo guharanira gufasha rubanda rugari. Uyifasha abayo yize muri kaminuza zikomeye ku mugabane wa Afurika yitwa HEC University ku nkunga y'ikigo cya Mastercard Foundation. Ibi byatumye akomeza kuganisha ubuzima bwe mu murongo w'ibikorwa bigirira akamaro benshi, byiganjemo ibikorwa bigarura icyizere mu bantu, zibanda ku gufasha ku buzima bwo mu mutwe, kwigisha no guhugura abanyeshuri ba mikoro make mu cyaro cyo muri Ghana. Aracyari muto. Ibyo bikorwa kuri murabyumva. Yego, ni ibikorwa by'indashyikirwa. Hari kandi n'undi mushinga w'ibitaramo twagarutseho haruguru witwa Umurage Nyawo, acishamo ibikorwa bye mu Rwanda cyane byibanda ku muco. Ni ibitaramo bigamije kwizihiriza abahanzi batabarutse basize umurage w'umuntu n'ubumana mu bantu. Ibi bitaramo byatangiye mu mwaka wa 2018 byizihirizwa abarimo Mutamuriza, Annonciata wamamaye nka Kamariza ndetse na Mirandi Rwema. Mu bihe bitandukanye kubera ibikorwa bye yagiye ahabaga amashimwe n'ibigo bitandukanye, harimo n'ikigo cya Muhammad Ali yazwi mu iteramakofe Motivator Clinton Initiative, Clinton Global Initiative, akenshi bishingiye ku buryo yakoraga haba mu Rwanda ndetse no muri Ghana. Ariko urumva abantu baba bamwibutse Muhammad Ali ni umwe mu bafite ikigo gikomeye cy'iteramakofe, the boxer. Clinton ngira ngo Hillary Clinton ngira ngo Hillary Clinton ni famille ya Clinton. Urumva ni Muhammad Ali Initiative Foundation ngira ngo urumva na Clinton Global Initiative. Abo ni abantu bagenda bibuka Clinton bakarikigunize wenda kenshi bayita family Clinton kuko ni abantu benshi bayirimo. Ni Clinton family. Urumva rero ni ibikorwa by'indashyikirwa bigera naho byambuka imipaka bikarecognizinga n'ibintu bikomeye cyangwa n'ibigo bikomeye ku isi bikanamushimira kubitewe n'ibyo aba yaragiye ageraho. Yego. Uyu mutipe yabaye mu buyobozi bwa diaspora nyarwanda, nawe yabaye vice president w'umuryango w'abanyarwanda baba muri Ghana. Yego. Akaba no mu bayobozi b'ikirenga b'umuryango w'abanyarwanda waba muri leta ya Colorado, muri leta zunze ubumwe za Amerika. Uyu musore afite ibikombe yagiye ahabwa n'abayobozi mu nzego zitandukanye n'imiryango mpuzamahanga ikomeye, harimo bitwavuga Muhammad Ali biciye mu kigo cyamwitiriwe cyitwa Muhammad Ali Center, ndetse na nyir'ubutungane Dalai Lama wa 14 binyuze mu kigo cye Dalai Lama Fellows ndetse na Mastercard Foundation. Yanamurihiye akiga. Uyu mutipe ifasha abayo wakundanye bwa mbere n'umukobwa wiga mu cyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye Honkome, avuga ko mu ntangiriro z'umwaka wa 2019 aribwo yatunze nimero ya telefone ya Clarisse Karasira, amwandikiye ubutumwa amwandikira amutumira mu gitaramo Umurage Nyawo
cyo kwizihiriza Rugamba Sipiriyane. Yego, ababonye akanemba. Icyo gihe uyu mutipe yanditse ubutumwa bwe mu cyongereza, ariko Karasira Clarisse amusubiza mu cyongereza ubutumwa bwe, anabuhindura mu kinyarwanda, anamukangurira kujya akoresha ururimi rwe kavukire rw'ikinyarwanda. Wa mukobwa w'Imana n'igihugu. Yego. Uruhare rwa Clarisse Karasira n'uruhare rwa Ifashabayo. Ubwo tayari nimero mu 2019 ibirafashwe. Igitaramo cyo kwizihiza Rugamba nticyabaye kubera impamvu zitandukanye, ariko aba bombi bakomeje kujya bavugana umunsi ku wundi kugeza ubwo bombi batangiye urugendo rw'urukundo. Uyu mutipe avuga ko muri Nyakanga 2019 aribwo yabwiye Clarisse Karasira ko yifuza kubana nawe nk'umufasha we w'ibihe byose. 2019 ko yihuse mu mwaka umwe. Donc moyo bamenyanye 2018 nibwo bamenyanye 2019. Sibwo se yafashe nimero yagiye kumwemvita mu gitaramo muri Nyakanga, ubwo ni mu kwezi kwa 7. Ni mu kwa 7 Nyakanga. Ariko ubundi ibintu bigomba kwihuta. Tipe mu ntangiriro z'umwaka wa 2019 nyine ubwo tuvuye mu kwa 2 mu kwa 2. Sibyo iyo baciye amezi 6 mana baraye ubundi kuki mukunda gukiza ibintu ibyo ni nabyo birambirana ugasa ntabwo wabonye na restaurant numvishe yo gukunda n'umuntu imyaka 5 urumva agasizana n'uwo bamenanye amezi 3 uzi impamvu ngibyo yashakaga mu myaka 5 abibonye mu mezi 6. Mbese ntabwo umuntu muzabana ubundi bikwiye gutinda muri relationship. Reka dukomeze. Uyu mutipe yavuze ko Clarisse Karasira asezera muri rebo ya Alemuku nyuma yitwa Boss Papa, yamugishije inama ariko atari wamugiriye inama yo kuvamo. Gusa ngo yamwijeje kumushyigikira mu bikorwa bye by'umuziki, anamufasha gufungura company ye y'umuziki yise Clarisse Karasira Limited. Uyu musore Ifashabayo icyo gihe yasobanuraga ko amarangamutima yatangiye kumwerekeza kuri Clarisse Karasira kuva muri Gicurasi mwaka wa 2017. Gicurasi ubundi ryari kwezi wa 5 mu kwa 7 ahita musaba ko bibanira 2019 amezi 2 baraye ubwo Gicurasi gitangira 2010 mu kwa 5 mu kwa 6 mu kwa 7 umushinga barawunoza. We avuga ko hari igihe kimwe yafashe indege aza mu Rwanda ashaka guhana Clarisse Karasira ko ngo yumvaga atabaho ashingiye ku nganzo ye. Ibiganiro birambuye. Yavuze ko mu gihe cy'ibyumweru 2 yamaze mu Rwanda yafashe moto ajya kureba Clarisse Karasira, aho yari atuye bagirana ibiganiro birambuye. Icyo gihe magambo yagize ati numvaga Clarisse kwitsa imitima no muntu yavugaga ko afite imyaka 23 akaba atekereza nk'umuntu ufite PhD wo mu Rwanda rwose. Umukobwa uraho umunyarwandakazi utavuga ngo yabaye za Burayi za Amerika abahehe yize Harvard n'ibiki byose. Ni gute yagira ubwenge bungana gutya yibaza ariho ntariho uri sirivu dejo uri gutereta Clarisse. Uyu mutipe yavuze ko umunsi wa mbere ahura na Karasira waranzwe n'ibyishimo no kwibwirana byisanzuye. Avuga ko atafashe umwanya munini
yitegura uyu munsi ko ngo muri we akora ibimubayeho, akora ikimubayeho ako kanya akahita anacyakira, afatirana situation uko bimeze nyine tu gacabiranye, ngo ntakora ikintu agamije kugira ngo abantu bamushime cyangwa bagire icyo babivugaho. Mbese ntabwo bayiteze comment y'abantu. Okay, kuva ku itariki 8 z'ukwezi kwa mbere mwaka wa 2021 nibwo ifasha abayo Sylvain Juin yafashe icyemezo cyo kwambika impeta y'urukundo Clarisse Karasira. No musa avuga ko udasanzwe mu buzima bwe kuko bombi bemeranyije kubana nk'umugore n'umugabo mu muhango w'ubukwe bakoze. Yego, uyu mutipe tugiye yavugaga ko we na Clarisse Karasira bahuje inzozi ngari, kwitangira akazi, bahuriye mu mishinga igiye itandukanye, bahuje indangagaciro hafi 95%, baba mu buzima bumwe n'ibindi byinshi byatuma avuga ko ari abakundana bajyanye. Perfect match. Akumira 9% ni perfect match. Na gatanu ureshyiraho ni yawe. Ndashaka kuyiba. Gatanu ureshyiraho ni yawe. Cyase ngo ko bahetaze naho bataba. Ubu nawe abantu ugiye kwinjira mu bahetaze. Uyu mutipe ifasha abayo yavuze ko Clarisse Karasira afite imiterere nk'iya nyina, byanatumye yiyemeza kurushinga nawe. Iri ni ikosa rikomeye cyane. Oya, ntabwo ari ikosa gukunda umuntu ugendeye ku wundi unyibutsa mama. Oya, ntabwo ari ukumbuza mama, ntabwo ari uko bimeze. Umuntu ukwenspira sibyo, cyangwa se umuntu uvuga ati uyu muntu ubuzima bwe nibwo nakifuza ko n'uwo tuzabana yaba afite, sibyo, naho bihura no kuba wakunda uwo muntu, sibyo. Wenda biba byiza kurushaho iyo uwo muntu afite noneho iyo miterere ikagukurura noneho kuri we, urumva, mbese bikaba nk'umunyu mu rukundo cyangwa se akantu k'agasukari n'akakarungu ushyize mu rukundo. We ashobora kuvuga ko yamukunze kurushaho bitewe n'uko abona afite imico iteye nk'iya nyina, cyane ko yavuze ni umuntu witanga, mama we ni umuntu avuga ko ukora ibintu byinshi byiza, urera abana be neza, sibyo, akabona ubwo buryo bwose bw'uburyo yarezwe, nibwo yakifuza ko abana be barerwamo. Yego, akabona Clarisse Karasira arabyuje nese abana na mama we ubu ngubu bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni umuryango w'abantu babiri, sibyo. We icyo yashingiyeho ni wa muntu umubera rumodo mu bintu bimwe na bimwe, none habonye noneho undi umeze nkawe. None se ibi bintu ameze nkawe ariko siwe. Yego, siwe, nanjye ntabwo navuze ko ari we. Ubu se ko hari ibintu akunda kuri mama we kandi byanatumukureye gukunda uyu Clarisse Karasira. Niba bana kuko ibyo bintu bitari muri cyangwa se okay, reka nkoresha imvugo wenda se ugasimbuka. Ibi ntabwo byazashyira Clarisse Karasira ku gitutu cyo kumva ko yaba nka mama we 100% kugira ngo akomeze yigarurira umutima w'uyu mugabo. Ibyo ntabwo bishoboka. Ukuntu nabivugaho, icyo nabivugaho, uyu Dejo yavuze ko Clarisse Karasira afite imiterere nk'iya mama we. Yego, imiterere wenda turavuga mu buryo bw'imyumvire, urumva, mu buryo bw'imirere, mu buryo bw'uko baganira, sibyo. Ibyo yarabibonye, ubwo birahari, sibyo. Ariko ibyo ngibyo ntabwo yamwaprochinze ari byo agiye kureba umunsi wa mbere, ntabwo yamuteresa ari byo agiye kureba, ahubwo ibyo ngibyo bimusanzemo. Ibyo ngibyo bifatwa nk'ikirungo mu rukundo, apana kuvuga ngo ushobora kujya gutereta umuntu uvuga ati sha uriya muntu ni umukobwa mwiza, sibyo. Noneho wagenda wakumva n'ibitekerezo bye, wakumva ambitions afite, ukumva noneho ziri guhura neza, ukavuga ati wow, uyu muntu imitekerereze yanjye niye birahura, sibyo. Ntabwo ibyo ngibyo bimushyiraho ku gitutu cyo kuba yakora nkawe kugira ngo abe wowe. Oya, ahubwo we wenda murasapotinga nawe, biranamwenkuraje kugira ngo avuga ati aba ari safe umunsi ku isaha ku isaha umunsi ku. Yego, hari indirimbo ya Peace yitwa Musimburo, rero yize. Ntabwo nyizi. Ni indirimbo irimo inkuru y'umukobwa abona usa nk'uwigeze gukunda. Oya, hari ibintu bigomba gutandukanya. Ibintu bita umu ex n'umuntu muri gukundana. Man,
gukundana na mama wawe urumva no gukundana n'umukobwa mugatandukana yego ni ibintu bitandukanye kuko urukundo rwa mwe ntaho ruzajya yego sibyo ariko umuntu mwakundanye bikarangira birarangiye uranakomeza ubuzima bwose binabe rwose unakomeza ubuzima sibyo ni nacyo kintu cyica ingo igisenya ingo nyinshi cyane usanga umusore afite aba ex 5 yego urumva umukobwa afite aba ex 5 sibyo abo bantu 5 bose ntago bahuje imico kandi nanone ntago bibaho ko umuntu yabura akote foro cyangwa se ahantu heza afite ikiza kuri we kandi nanone ntago yagihuza n'undi muntu sibyo noneho ubusanga ari muri comparison iyo relationship iri muri comparison runaka yagiraga ibi runaka yakoraga ibi runaka yakoraga ibi sibyo iyo munsimburire rero urumva wowe ushatse gufata wa muntu urumva muhuye umuteretse none umugize wa wundi yego sibyo bitandukanye no kuvuga utakuva mu ntekerezo yego bitewe no kwanze kwiyakira ko yagiye uzabona undi sibyo ntago abantu bahura nta nubwo bangana so akomeza avuga ko ku munsi aterera hivi mwambika impeta yari afite icyizere cya 70% yuko azamubwira yego ati numvaga ndi umusore umukwiriye which is good yego burya kumva ko kwigira icyizere kumva ko ari wowe muntu ubereye uriya muntu ni iby'agaciro gakomeye cyane agiye gutera ivi mani bakunda none se ugiye gutera yamusabye se ko babana mu kwa 2019 kandi urumva bari baranabiganira ezo batanamusubije twikomereza aha ngaha ati numvaga ndi umusore umukwiriye yego yego kuko nanjye nari nzi indangagaciro zanjye nari nzi nanjye cyo namumarira kandi nzi ko nateguwe igihe gihagije cyo kubasha kubana n'umuntu uri mu rwego nk'urwe yego yego uyu musore yifasha abayo yavuze ko kimwe mu byatumye Clarisse Karasira kimwe mu byatumye Clarisse Karasira ubwo namukunda harimo kuba ari umuntu w'abantu ufite umuntu ati namukundiye ko Clarisse Karasira namukundiye ko ari umuntu ufite ubumuntu ari umukobwa uzi Imana ari umukobwa ukunda kandi akubaha abantu bose mu nzego zose barimo shayo ngiyo ni nuza ni kote foro y'umuntu wari wese iyo wubaha umuntu mu rwego arimo ubundi nicyo kigaragaza discipline y'umuntu uburyo umuntu yarezwemo hari uburyo umuntu hari situation umuntu ageramo sibyo ugasanga ari abantu runaka yubaha sibyo ugasanga yubaha abantu bafite akamaro gusa eda umubosi we eda umuntu mushobora kumuconnecta ku kazi sibyo muri urwo buryo gusa ariko wa muntu bahura usanzwe wenda asanzwe abona umunsi ku wundi akumva nta cyubahiro yamuha kuko bavuga ati uyu nguyu ntacyo amariye sibyo muri ubwo buryo rero iyo ibyo bintu utabifite uba ufite discipline itari ku rwego sibwo ni ikinyabupfura sibyo hari bimwe na bimwe ububura mu bijyanye n'imibanire yego yego yavuze ko Karasira Clarisse ari umukobwa uca bugufi mu buryo bwose utibona nk'umustar ahubwo yibona nk'umuntu avuga ko Clarisse Karasira ashobora kumubwira agahagarika imodoka bagatwara umubyeyi uri ku muhanda ugenda n'amaguru ahetse umwana ndagushimiye Karari umeze nkanjye kabisa ninyigura nanjye nibyo nzajya nkora uyu ifasha abayo yavuze ko muri uyu mwaka ari bwo yavugaga ko aribwo bazakora ubukwe nibwo bakoze ubukwe Clarisse Karasira ndetse na ifasha abayo Sylvain si hajya ubukwe bwabo maze umwaka buriya babana 2020 kwa gatanu sijya bakoze ubukwe bitari cyambe Gicurasi nibyo kuri ifasha abayo nanjye umusore nk'uyu nguyu ndi umukobwa sinamuhakanira kubera iki umusore uzi ubwenge ufite ahazaza ahubwo ntekereza ko atari ubwenge ahubwo ari umusore ufite ahazaza n'urukundo ari byo bintu byonyine ukwiye gushingiraho ibyo rwose kuko kureba gusoma CV ngewe naranamubona anyandikiye kuri WhatsApp ntarabona tutaranahura nta n'ifoto iriho nkahita nsomera CV nahita mvuga ngo yes nawe wabaye muri ba bantu bakunda ibintu hoye none se wamukundiye cyangwa umukundiye CV
oya actually nabanza guprovinga ko ntekereza ko na Clarisse atamenye ko CV yari iriya umunsi wa mbere bamenyana ntabwo yabimenye rwose nabanza muprovinge then none ibyo ngibyo abimenye nyuma mbese ibyo ngibyo bigutungure binyongera ntabwo namukatira nta nubwo byantunguye nawe ugiye kuba muri babandi bamotiva abantu ngo bikundira bafite amafaranga yasa amafaranga ariko umuntu ashobora kuba afite ahazaza nta mafaranga afite ariko afite icyerekezo cyo kuyabona afite ahazaza h'ubuzima nta buzima afite ariko afite icyerekezo cy'ubuzima uwo muntu niwe mwiza rwose none si ibyo nyine ibyo ngibyo bishingiraho uvuga ko urebye CV gusa wowe uri kureba CV nyine tukwereka icyerekezo cy'ubuzima bw'umuntu none se so reka twifurize umunsi mwiza Clarisse Karasira azaharonke n'abanyarwanda bashobora gukubita bitewe n'ukuntu bishimira Amerika izamuryohane rwose ibintu bimere neza imbe itangiye kumwica ariko azamenyera natwe twagiye tumenyera namwe mubayo Chikego natwe twagiye tumenyera kawa umuntu arayimenyera ibintu bikagenda bimeze fresh kandi cyane so jewe ubabwira nitwa Romeo Janvier mbari kumwe na Sadiki umunsi ku wundi tuniganira ku makuru atandukanye avuga mu myidagaduro mu gihugu cy'u Rwanda bye muhabwe umugisha